mwaiti kangi miato Ilguinye maho watinya Mugavutie gurinye Mamaya meragu mienanzi jitewe nubwari Rutimbo sinzawa mugigunye Urya bwaga sherubanda uwakabaye umuhanza zimata nuguye ninanze gitegwe nubwari utimo sinzaba mubwigunye utimo sinzaba Isaziye kumigambi ubukene bw'akarande butaza kuzizina nanzi gitebwe n'ubwari rutimbo sinzaba mubwigunye rutimbo sinzaba Zudahigwa Turata mindahiro Tena kunyeza mihigo Nanzi jitewe Nubuwari Rutimbo sinzaba mubwigunye Rutimbo sinzaba mubwigunye Amajyambere arasabye genda yashaka isano avugutira batinyi bakawiza ubugiri nanzi gitebwe n'ubwari rutimbo sinzaba mubwigunye rutimbo sinzaba Zimihigo Duchindura humuhezo Duchimba jira nishiko Nukwire mborijo Nanzi jitewe Nubukwari Rutimbo sinzaba mubwigunye Okay, mukomere cyane n'umukunzi wanyu Mako ndabaramukije kandi mbifurije amahoro y'Imana bane namwe muri aka kanya rero ndagira ngo nsimbire ku ijambo ndatinze tuvugane ku ijambo rigira riti ukwemera Imana ubukristo bumari iki umuryango nyarwanda cyangwa se ubukristo muri rusange bwamari iki bwakora iki umuryango nyarwanda ni izihe nyunga abanyarwanda bafite mu bukristo Ibi ndabivuga kubera ko amahano yabaye mu Rwanda nta handi hantu araba kwisi kandi abanyarwanda n'abantu rwose bemera pe abana beza muri bya bindi duhora tubona n'ubundi byo kuyoboka ikije cyose baravuze ngo mukayoboka nanjye nitwa John
nawe witwa Damascene, nawe witwa Peter, nawe witwa Christopher, nawe witwa Pira, nawe witwa nde Paul. Ibyo bintu bitumara iki nk'abanyarwanda mubona bitumara iki nk'abakristo? Impamvu nibaza ibi bintu ni ukubera ko abakristo hari indangagaciro bagenderaho, hari ibintu bagenderaho bavuga bemera urukundo rw'Imana. Imana ni urukundo, utazi Imana udafite urukundo ntazi Imana. Mategeko y'Imana uko ari 10 yerekana ibintu bibiri: kunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, nurangiza ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Byose no muri Korowani nabwo nzabigarukaho, ni bimwe byose ni urukundo. Ariko bitumara iki imyaka bimaze mu Rwanda, insengero zimaze mu Rwanda imyaka n'imyaniko, izubakwa buri kanya, abashumba, abo bapasteri, bapotre, bande na bande, sinzi uko nabivuga, barevere biki n'ibiki, murabona bitumara iki nk'abanyarwanda? Ntabwo ndibuze kujya kure, hari ikintu, hari ijambo rimwe nshaka guheraho nturutse ku mategeko y'Imana. Hari umurongo umwe nshaka gusoma, mumbwire mu by'ukuri. Muri imyaka 30 FPR imaze ibujije abanyarwanda amahoro, mumbwire niba abo bashumba bamaze iki, bimaze iki, bimaze iki ku umuntu azinduka mu gitondo kare kare, ukabyuka waraye mu masengesho, wavuye wasaraye, ingoma ziravuga ibiki n'ibiki, mwabyinnye, ariko n'ubundi ugataha ubwenge ari ntabwo? Bindabivuga kubera ko abakristo benshi cyane urabareba ukabona ibintu barimo bagenda bibombarika, ariko ugasanga ubwenge ntabwo. Kandi nta umuntu utagira ubwenge ntabwo azi Imana. Umuntu udafite ubumuntu nta rukundo agira. Kose uwo muntu aba yagiye gusenga iki? Ibi ndabituruka kuri babashumba rero babigisha, babona karengane buri munsi aho ngaho, bakicerekera ariko iminwa yabo ntabwo isiba kwaka icyacumi n'amaturo. Hano muranyihanganira gato, hari umurongo umwe gusa FPR yubakiyeho muri ibi byose. Ndaza gusubiramo, uraba ngo ni ugeze mu mategeko y'Imana kuva igice cya 20 ku murongo wa 16, haravuga ngo usishuhudie kwa uongo ukiwa shahidi dhidi ya mwenzako, ntube umutangabuhamya w'ibinyoma kuri mugenzi wawe, ntushinze mugenzi wawe ibinyoma. Aha ngaha ntabwo nshaka kujya kuri, reka turebe. Aha ngaha ntabwo nshaka kujya kure, turebe ukuntu FPR yaje n'uko byagenze. Yaje mu kinyoma ibeshyira abanyarwanda, ifata abandi banyarwanda babeshyira abandi. Ibi ndabivuga nturutse kuri cya gice cya gacaca, uko abantu bagiye batoranywa ngo bajye gushinza abandi bantu ibinyoma. Ibi twarabibonye twese, umuntu bakamuhimbira dosiye n'uyu munsi biri kuri cyuma. Ntushinze mugenzi wawe iki ibinyoma, ntuba umutangabuhamya w'ibinyoma kuri mugenzi wawe. Ibi twagiye tubona abantu benshi cyane, hari abagiye gushinja, sinzi umukobwa nigeze mbona uyu munsi abantu biriwe baherekanye ifoto, umukobwa avuze ko yabaye ikimuga nta kintu azimarira kugira ngo abambishe basankara, abambishe ba Rusesa, bagena ba Herman n'abandi. Uyu munsi rero sinzi agafoto nabonye gacicikana, ahubwo we ari kwerekana ingingo ze aho yavuze bamurashe, sinzi ukuntu byagenze, buriya n'ubuhanga. Nkuriya mukobwa koko aribaza ko ni umugisha yakoreye, ni umuvumo yakoreye, niki yakoreye? Ndababaza ngo FPR muri aka kanya, abapasteri, abapadiri, abantu bose babandi bakagombye kureba ku karengane, babandi bavuga ko bamenye Yesu, bigisha ijambo ry'Imana, aka kanya ibyo birakorwa, nta na kimwe bakora, baricerekeye, bafite amagambo
yo gusaba amafaranga gusa amaturo ni nabo bagambanyi dufite nibo bakoze ba FPL bajya gutanga abigishwa babo wanze kujya mu idini ryo ngutanga 10% n'amaturo ubugiye mwitonde baba ndi mujya gusaba penitensi baba ndi mujya kwicuza ibyaha mwicuza ku mashetani ngo nabakoze b'Imana impamvu navuze ibi bintu muri bukaneza ko hari umupadiri wigeze kuvuga ngo jewe ngo bamaze kuvuga ngo indege irahanutse ngo narishimye cyane ngo ndabyina rwose n'Imana izo oni padiri hambaza ngo iyobokamana ry'ubukristo rimara icy'abanyarwa mu byukuri mu mbwiza ukuri si ibyo gusa hari umuntu ufunzwe arengana amaze imyaka 30 mu gihome ndabona igomba kuba 30 uwo muntu uwo mupasera zineza ko umuntu yabeshye umupadiri aziko yabeshye umushye aziko yabeshye umuntu nta munsi numwe yari bwagere kuri gereza harya ngo najya ku rubantu ntama zabigira gute ngo azavuga ngo nimumve imbere mwabivumemwe kuko sinigeze kubamenya nari ndwaye nari nshonje nari mfunze tekereza kuba wiri guririmba uzungurukana bibiliya ahantu hose amapendo ingoma ibiki uzi ko hari umuntu urengana waba umukristo waba pastor ukaba utaragera kuri gereza ngo uje muri umuntu uzi n'ubutaza mu myaka 27 yose waranyiza ngo ukeneye imigisha ngo urumukozi w'Imana none se ku Rwanda rwo rufite abantu bafunze benshi cyane kandi barengana abakubitwa barwariye mu bitaro benshi cyane abarwaye indwara zisanzwe benshi cyane uwo mupadiri akaba atazi umuryango w'ibitaro keretse iyo arwaje cyangwa arwaye akaba atazi umuryango wa gereza urimo kuburemo abantu uwo mupasteri nuko uwo shehe nuko simvuga birirwa ku misozi ngo muri kujya gushaka Imana murabona ubukristo tuzuye gukana amazina gusa tuzatahana amazina gusa tuzabigenza gute urasengana n'umuntu uzi ko urukweto rwashize arwambaye imyaka 5 hari ikintu kimwe nigeze kubona bya binda abadivantise bozanye ibirenge ngo bagiye kurya ifunguro ryera abakene bakabanza bakigira hariya bakozanya ukwabo kuko hasaga ku mukire akemera agashaka undi muntu wamaze koza ikirenge ngo amwoze kuko adashobora kozanya n'umukene mwagiye mureka harya uko se gukora Imana mujisho mwarize mukabeshyanya ngo muri gusengana biba mariki niba udashobora guhinduka niba utabona karengana niba udashobora kubona umuntu warenganye ngo umutabarize uri umukozi w'Imana warangiza ngo muri gushakira abantu ijuru ndababwiza ukuri ko namwe ntaryo ntimuze umuryango waryo iki kintu ndakivuze kubera iki turibuka abapadiri baguye abasenye abapadiri baguye gakurazo Kiliziya Gatolika yarareberaga n'uyu munsi irareba niyo mpamvu abwira ngo muve muri ibyo bintu bibintu byo kubatesha umutwe mu bivemo ibi ni ukubaragira bareba uribaza ko Roma itazi ibyo bareba basenyeri baguhiga kurazo ko yacejetse nuko yabatanzeho ibitambo muribaza ko itabizi abapadiri bagiye bicwa muribaza ko Roma itabizi ndababaza muribaza ko Roma batabizi ko bacejeze n'uyu munsi ko ntacyo bavuga nuko ibyabaye mu Rwanda yari gahunda yari yarizwe ayo madini yari abizi abapasiteri bangahe bamaze guteshwa umutwe kubera ko atari kujya mu murongo wa FPL avuga ukuri wa wundi abakristo biyumvagamo ntabariho hagasigaramo demayi gusa mwarangiza namwe ngo mwatonze mwagiye ku cyumweru gusenga mwagiye mu masengesho mwaraye mu byumba mwagize harimo abaga uri kwigishwa n'umugambanye wamarishije abantu revera wawe pasteri wawe byaba bimaze iki kurutwa na wa muntu wirirwa hariya anurwagwa cyangwa kintu rusimbi ko baba babyumvikanyeho si ibyo gusa mwari muzi ko
inama bagiye gusaba ko mu Rwanda habishyano abo padiri nabo ngabo bagiye Roma kubisinya ibi mora mbivuga mukambwa ngo zana rwa rupapuro rurahari rurabitse n'abasinyaho mazina twarabibonye nuko mudakurikira muharangiza bakabayobora babayoboje za demayi namwe ngo muri gusenga reka mbabaze ejo bundi cyuma aterwa cyuma agafungwa agapangirwa kwicwa sina cyuma gusa ni benshi cyane bamaze kugenda kuri kizito mwabonye kiriziya katolika yavuze iki cyuma ejo bundi aterwa wa pasteur ntibabaha arakwigisha urukundo nta rubumuwamo bama miriye dini rimaze gutabariza abantu mumbwiza ukuri mumbwira ati iri dini uyu mupasteri uyu mupadi uyu muntu uyu n'uyu amaze gutabariza abantu baburi birengero ni bande babikora saba baturage basanzwe mwarangiza mugatumwanya ntukijijwe ntiwarokotse ntiwagize ndababwiza ukuri ko ibintu byo kurokoka mu bujiji mubireke mubireke mubivemo ko ijambo ry'Imana ni urukundo gusa nta kindi nta bindi bintu bakubwira Yesu yantumye ngo Imana yakuntumyeho ngo kwitaramutuma kuri abo bagizi ba nabi. Iyo mana itinya kubwira abagizi ba nabi igahimbira ku mukecuru cyangwa umusaza uri kwishakira ikijumba rye. Gahimbira ku muntu wa wundi w'umuyede. Iyo mana itinya abantu ni Imana bwokoke. Ibi rero ntabwo nabivuze kugira ngo wenda se ngo nibasiro banyamadini nuko ari ikinyoma. Niba nta kuri kuri mu Rwanda. Aba pasteri bakaba birirwa bamara n'abapfa amaturo gusa bakaba badashobora kubona karengane ukomeje kuri uyu murongo bakwereka ngo ntiwifuze ikintu cyose cya mugenzi wawe bahera ku nzu abirirwa bamburwa ibibanza byabo bangana gute aba pasteri baravuga abirirwa basenyerwa amazu bangana gute abamburwa imari zabo muri banki bangana gute Marangiza mukajya gushakira kure mukajya nimureke gutumwanya abantu niyo banze bahinduke mu bwiza nyukuri ba pasteur n'abapadri nabo bashehe bashaka amafaranga gusa n'abagambanye nta kindi kintu mushobora kubitegaho ibindi bintu byo kuba ubukristo bwaratumye abantu babinjije mu mutwe kagenda wikandagira ngo urumunyabyaha kandi uri ntaho nikora akarengane gakorerwa imbere yawe Ntugire icyo wavuga. Wari ufite ubushobozi uri umunyedini ukaba yicaye mu nama z'abagambana runaka yicwe abanyarwanda twabaye gute. Niba ari ijambo ry'Imana rirafatika riraboneka ntabwo ari ikintu umuntu ajya gushakisha kure. Niba ari urukundo ibikorerwa abanyarwanda ni urukundo wa pastor nabo bapadi nabo bashehe batabibona babona iki? Niko ndi kubabaza. Mwisubize namwe cyakora inama nagira abantu nuko hari bake cyane bagerageza ariko nabo bafite ubwoba umupasteur uza kukwambura akakubeshe ko numuhereza umushahara w'amezi atandatu azagushakira umugabo azagushakira imodoka uzabona imigisha myinshi uwo mupasteur koko we iyo umutege amatwi umva mutwe ukomeye Mupase rushaka inote mwarangiza ngo mwagiye gusenga bakabasaza bagashyiramo imiziki mukabyina mugatarika mwarangiza mumaze gutuma umutwe ngo Imana yari ihari Imana ya Imana ikora n'ibicucu ni yahe Imana ikora na ninjije mwayibonye Imana irebere karengane mu gihugu mwayibonye mwarangiza abanyamahanga iburayi ntabwo bakijijwe mwarasaze Muzaza hano murebe abajya mu rusengero uko bameze. Ibikorwa byabo mwebwe mureba ku myenda mukareba kubiki. Muzareba ibikorwa byabo muzareba abo birirwa bafasha. Nange mako bakanzanira imfashanyo. Zo nshaka nkazakira zo ndashaka amabwira nti nazo nshaka. Harangiza rero ngo gusenga ngo nokwira uriyiriza ubusa mu mutwe wawe harimo ubusa nubundi. Udashobora gutekereza ngo urebe Udashobora kuvuga ku karengane karaho kandi gukorera Imana Imana itari ya yindi yabatinya ngo abanyabwo bante bazajya mu woragira nubwo bwo kujya kubwira umuntu batanyifungira no kuri gerezo bafunze ntumusureyo ahubwo akaguhamagara mu nama yo kujya kugambanira umuntu ukabikora
ubukristo ndumva bwari bukwiye gufunga imiryango ko abo dufite ntabwo ari abakristo siko bibiliya ibivuga siko bibiliya ibivuga abo dufite nababunza inda nubwirasi nubwibone ntegereje ibisubizo byanyu ntegereje na commentaires zanyu mu mbwizi ukuri ituzabigaruka uko ibyo abakristo byo biteye umujinya 90% bose barabatijwe baranakomejwe ariko nabagambanye nabicanye nabarozi bararugana bapfa imyanya bapfa amaturo nabanyamoko ku buryo bwo hejuru amoko muri korale kadasinzagara na wa mututsi sinzahagarana na wa muhutu ntabwo byinshi cyane uriya muhutu nave hariya rwose uriya mudugudu suwe iriya paruwasi ntiyayobora FPL kabaza n'umuntu uza kuhayobora mwarangiza mukamwe ngo muri kujya mu ijuru muzagende ntimuzanjyane shwi iryo juru naryo nzarya nzajyamo nta n'iryo nifuza ry'abantu bameze uko usibye ko nta niribaho uko nukuzimo murakoze mugire amahoro y'Imana abumvise kandi ibi bintu abanyarwanda mu byite mureke kugenda mu kigare Imana yinjiji Imana y'abagome ntibaho Imana ni se wa byose ni se w'ubutunzi se w'ubwenge udafite ubwenge udafite urukundo uwo nguwo abaga yifashe ntameho murakoze mugira amahoro y'Imana naho mukanya mfite ikindi kiganiro amashimwe n'ubutumwa bwanyu hari undi muntu uza gutabariza washimuswe hariya imururu kwitara yacururizaga ibukavu muri depo kuri yarafite depo z'imyenda ibukavu ariko bamuherutse yitaba telefone n'ubu ntaraboneka sawa rero ndaza gutanga iryo tangazo rye mu kindi kiganiro murakoze bye.